ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kukwifuriza ikaze wewe wahisemo kubana na Kigali News. Mu ntara y'Amajyepfo hongeye kumvikana urupfu rw'umuntu uzize ikirombe, iyi nkuru ikaba ije ishengura imitima y'abantu ariko kandi ikaba yenda gusa n'indi nkuru twabagejejeho aho abantu bagera kuri batandatu bagwiriwe n'ikirombe n'ubundi muri iyi ntara y'Amajyepfo. Kuri ubu ngubu uyu umwe wagwiriwe n'ikirombe akaba yahise ashiramo umwuka ndetse bikaza kubabaza benshi cyane. Muri iki kiganiro uraza kukumvamo icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo cyamaze kuzengereza abantu ndetse wuze no kumva uko byagendekeye uyu mugabo wagwiriwe n'ikirombe agahita ashiramo umwuka. Reka tugaruke gato nyuma y'akaruhuko tuze tukuramburira iby'aya makuru ndetse bize kugufasha gukomeza kuva mu bwiza ujya mu bundi. Ibi byose ni ibikubiye muri ikiganiro twaguteguriye, ariko nyaboneka niba utarakora subscribe waracikanwe cyane. Reka tugaruke gatoya. Nongeye kuguha ikase nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira akaba ariryo shakiro ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Niba utarakora subscribe waracikanwa cyane, ariko mu kuyikora ntabwo ari ibintu bikomeye kuko ureba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se abone, ugakandaho n'akazogera kasuka gakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byose tudahwema gutegurira no kukugezaho. Kuri ubu imuhanga ni mu ntara y'Amajyepfo hari kumvikana inkuru ibabaje cyane. Ni umugabo wapfiriye mu kirombe cy'amabuye y'agaciro ubwo yarasoje kuyacukura. Ibi bintu byababaje benshi ndetse bigashengura imitima ya benshi. Nakubwiye yuko ari urupfu rw'umugabo. Uyu mugabo yitwa Nyabyenda Stratoni, afite imyaka 49 y'amavuko, atuye mu karere ka Muhanga. Uyu mugabo abaye uwa kane muri uyu mwaka uhitanywe n'ibirombe bya kampani yitwa Komari ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ariko cyane cyane muri iyi ntara y'Amajyepfo. Iyi mpanuka yahitanye Nyabyenda Stratoni yabereye mu mudugudu wa Karambo, akagari ka Butare, aha ni mu murenge wa Kabacuzi ariko hakaba mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kabacusi buvuga yuko uyu mugabo wagwiriwe n'ikirombe cy'amabuye y'agaciro we na bagenzi be ngo barangije gucukura mu masaha nimugoroba. Uyu Nyabyenda nyakwigendera abwira abo bakoranaga cyangwa se bacukuranaga amabuye y'agaciro ko ngo agiye kwahira ubwatsi bw'amatungo ye ngo kuko amatungo yabwiriwe. Aba nabo bamubwira yuko nta kibazo nabo bagiye kwitahira. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabacuzi Ndayisaba Aimable avuga ko munsi y'icyo kirombe bacukuraga hari hari imashini nini cyane basanzwe bifashisha mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro izwi nka katerpilare. Iyi mashini rero ngo yaje kumanura ibitaka nabyo bimanukana n'umusozi uyu mugabo yarari kwahiraho ubwatsi, maze ibyo bitaka biraza bihita birenga kuri uyu mugabo Stratoni, niko guhita hera umwuka ahita apfa. Gusa bamwe mu baturiye iki kirombe bavuga yuko uyu mugabo atigeze ava muri iki kirombe, ahubwo ko umusozi wamanutse ari imbere mu kirombe ngo bacukuragamo uhita umutwikira abura uburashya imigeri, niko guhita hera umwuka ararangira. Umwe muri abo baturage baturanye n'ikirombe yagize ati muri iyi kampani ya Komari hamaze kugwamo abantu bane duheruka kumva ubuyobozi burimo ububwira aba bahacukuza yuko aha hantu hakwiriye gufungwa, ndetse mu minsi yashize ngo ubuyobozi bwarayifunze ndetse ngo boza kongera kuyifungura. Gitifu Ndayisaba avuga yuko iyi kampani ya Komari ifite site nyinshi zitandukanye, ko hafunzwe imwe gusa, izindi eshatu zikaba zikora ngo kuko zifite ibyangombwa biyemerera gucukura amabuye y'agaciro mu Rwanda. Kuva uyu mwaka watangira muri iki kirombe Komari ikoreramo hamaze gupfiramo abantu bane, mu gihe site ubuyobozi bw'akarere bwafunze yari imaze amezi atanu ihagaritswe. Nyabyenda Stratoni yakomokaga mu mudugudu wa Gasharu, akagari ka Giko, aha ni mu murenge wa Kayumbu, ni mu karere ka Kamonyi. Nyakwigendera asize umugore ariko kandi amusigiye n'abana bagera ku 9 bose.
umurambo we ukaba wahise ujyanwa mu bitaro bya Kabgayi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Ibi kandi bije bikurikirana n'inkuru twabagejejeho y'ibyabereye ikinazi aho ni mu karere ka Huye, hakaba anaho ari mu ntara y'Amajyepfo, aho ikirombe ubuyobozi bwihakanye bwivuye inyuma cyagwiriye abantu bagera kuri batandatu ndetse bagashakishwa hashyizweho imbaraga zose za leta, ariko bikanga bikaba iby'ubusa bikageza ubwo aba bantu bashyingurwa by'ikimenyetso, ni ukuvuga ngo barashakishijwe iminsi igera kuri 16. Ku munsi wa 17 babakomeje kubura, baza gufata umwanzuro wo kurekeraho kwangiza ibidukikije kuko umusozi bari bawutenguye bawuhinduye intabire, gusaba abantu ntibabasha kuboneka, maze hafatwa umwanzuro yuko aha hantu hari iki kirombe hahitahagarikwa gushakwamo amabuye y'agaciro ndetse no gushakwamo aba baguye bayakurikiye, ahubwo hagashyirwa umusaraba munini nk'ikimenyetso cy'uko aba baburiyemo ndetse bakaba bashyinguwe. Ibi bintu kandi si bya vuba kuko no mu ntara y'Amajyaruguru humvikanye umugabo wagwiriwe n'ikirombe, gusa kubw'amahirwe menshi cyane uyu yaje gusangwa akiri muzima ndetse aza gutabarwa akurwamo nubwo yari yanegekaye, akajyanwa ku bitaro agakurikiranwa, kuri ubu akaba yarasubiye mu buzima busanzwe. Izi nkuru z'ibirombe bigwira abantu zikomeje kuba akaraha kajyahe muri iki gihugu cy'u Rwanda, abaturage batari bakeya batanga icyifuzo cy'uko leta yajya ikurikirana aba bantu baba bafite ibi birombe, bakareba niba koko aba bantu bacukura byemewe n'amategeko ko ndetse ahantu bakorera hujuje ibisabwa nk'ahantu hacukurwa amabuye y'agaciro, ngo cyane yuko ibi bintu iyo bibaye bishyira ubuzima bw'abahacukura mu kaga, ariko kandi n'imiryango yabo ikahangayikira. Uyu Stratoni asize umudamu umwe akaba asize n'abana 9. Uyu mudamu haribazwa uko aba bana 9 azabarera wenyine, ariko benshi bakemeza ko ari byaramutse kuba ndetse ari ikigeragezo gikomeye. Icyakora abatari bakeya basaba yuko uyu muryango wahabwa impozamarira, ngo cyane yuko uyu mugabo ari we bose barebaga cyangwa se ari we watangaga byose mu rugo. Ibi kandi bikomeza bigaragaza yuko hakiri ikibazo gikomeye ndetse hakiri byinshi byo kwigwaho mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ngo kuko nta kuntu abantu batandatu baba bamaze igihe gitoya babwiriwe n'ikirombe, maze ngo hagire undi muntu wongera kugwirwa n'ikirombe mu buryo bw'uko ikirombe cyarituka, ngo kandi hari abantu bize kuba batega iyo misozi mu gihe ishatse kuriduka abantu bakabibona ku buryo niyo yarituka idashobora kugira umuntu n'umwe ihitana. Icyakora nanone ntawakwiregagiza ko ibyago bitera bidateguje, akaba natwe ariho dushingira twifuriza umuryango wa nyakwigendera Stratoni kugira umutima ukomeye, ndetse na nyakwigendera tukamwifuriza kugira iruhuko ridashira ndetse Uwiteka akamwakira mube. Ibi kandi ni ibintu tutamwifuriza twenyine kuko nawe udukurikiye turabizi ko aricyo umwifuriza. Ni iby'agaciro gakomeye kuba wowe uzirikana kubana natwe ndetse ugafata umwanya wawe ukawuduha ukabana natwe, ugumane natwe ndetse ukomeze uryorwe n'ibiganiro tudahwema kugutegura no kukugezaho. Ariko kandi nyaboneka tukaba tugusaba inkunga yuko wareba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone, ugakandaho n'akazugera kazi ukagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byiza tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire igitondo cyiza kandi muhahe muronke.